Wenda akanamenyesha, akambwira ngo nta bugabo nkubonagamo, ntacyo nkubonagamo, ntacyo ukoraga, nta Ariko rero- n'ikindi hano muri runo rugo ntacyo uri. Ako magambo akakambwira, ariko buri gihe mfataga umwanzuro, nawe ngasanga yafashe ugundi, ngafata umwanzuro, nawe ngasanga yafashe ugundi. Mu bantu byaraga ubyaragamo ibigwari. Ubu ndi uwo kugaraguzwa hagati n'umugore ari nje wamwishakiye. Rero ikintu ntari kumva neza mwirambagiza ryawe ry'uriya mukobwa, yazaga hano tukabona ari umwari mwiza, umwari. Ariko dore ngo nsabe ndagaragurika we. Noneho uzi ko naramubwiye ni kubera urabizi ngiraga amakariso abiri gusa, ndavuga ini. Icyo uvuga buhoro, ziko duturanye no kwa Semuhara. Ndavuga ini iyi kariso kubera hariyo ngiraga ndende. Ya yindi se wavuze iyo yazanye? Iyo yampaye igeze umu. Ahubwo nje iyi kariso ndi kuvuga ni iyihe bahu? Ariyo waje ejo hano, ejo bundi iri guhita, uravuga ngo niye ngo wambaye, ngo yawe wayimeshe rero. Umunsi nkorakuye rero, umva urubanza rwahabaye. Umunsi nkorakuye naratashe, ndagenda mungereze mu rugo. Ubwo ngo nari nzi ngo ndi umugabo, nari mvuye hepfo nzamukanya agafi gatoya, ndi kuvuga ini ngiye kukamushukisha, wenda twishimane, avuge ngo dore nanjye mfite umugabo. Ndaje ninjiye mu rugo, ati none bite? Ni byiza. Ngo kurama ipataro. Hari akana kaje kurahura. Ntisi none nkuramo ipataro bigenze? Ati kuramo iyo pataro yawe ndebe. Mbwira ako kana kari kaje kurahura, ndakabwira nti wowe va aha ngaha, genda, ngiye gukuramo ipataro. Umwana yari uwahe? Kaseru kabuze. Simwa.